Turabashimira abakomeje gukurikira Veda Morning TV. Tubazaniye ikiganiro Imbamutima. Uyu munsi ikiganiro cyitwa Urubyaro, akamaro k'urubyaro, urubyaro mu buzima bwacu, urubyaro ku babyeyi ruvuze iki? Kubyara, urubyaro. Urubyaro ni umugisha ukomeye cyane ku buzima bw'ababyeyi. Ku babyeyi, urubyaro bisobanura ibyishimo n'icyizere cy'ejo hazaza. Ni ishema rituruka mu kuba umuntu afite abasigirizi. Urubyaro rutuma umuryango wiyongera kandi ukanakomera. Ni inkingi y'iterambere y'umuryango. Ababyeyi babona urubyaro nk'impano y'Imana. Bituma bagira inshingano zo kurera no gutoza indangagaciro nziza. Urubyaro rutuma ababyeyi bagira kwihangana no kwitanga. Urubyaro ni isoko y'urukundo rudasanzwe. Urubyaro rutuma habaho gukomeza inkomoko y'umuryango. Ni icyizere cy'uko izina ry'umuryango ritazacika. Ababyeyi babona urubyaro nk'urumuri kuri bo. Rutuma urugo rugira ubuzima n'akanyamuneza. Ni impamvu yo gukora cyane no gushaka imibereho myiza. Urubyaro ni umugisha ku babyeyi, rusobanura ibyishimo mu rugo. Umwana ni ishema ry'ababyeyi. Urubyaro ni icyizere cy'ejo hazaza, rutuma ababyeyi bagira inshingano. Umwana atuma urugo ruba rwuzuye. Urubyaro ni umurage w'umuryango, rutuma habaho gukundana mu muryango, ababyeyi barushaho kugira umutima w'impuhwe. Umwana ni isoko y'urukundo, rutuma ababyeyi biga kwihangana, bisobanura gukomeza amateka y'umuryango. Umwana ni icyomoro cy'urukundo rw'ababyeyi. Umwana w'umuhungu afasha gukomeza umurage w'umuryango, ni ishema ry'ababyeyi n'abavandimwe, atanga icyizere cy'ejo hazaza, ni inkingi y'urugo yo gushyigikira no kurinda umuryango. Afasha guhuza no kubaka ubumwe mu muryango, bituma ababyeyi biga kwitanga no kurera neza, ni isoko ry'ibyishimo n'urukundo mu rugo, afasha mu iterambere ry'umuryango no gushyigikira ibikorwa byarwo, ni icyitegererezo mu bavandimwe bato. Umwana w'umuhungu ni umugisha ku muryango wose. Naho umwana w'umukobwa afasha mu gutuma urugo ruhora rufite ituze n'umudendezo, atanga urukundo n'ubwuzu mu muryango wose. Umwana w'umukobwa afasha mu kwita ku nshuti n'abavandimwe, akabereka urugero rwiza. Afasha mu mirimo ye ya buri munsi, ariko akanatanga umwanya w'ubwenge n'ubugwaneza. Umwana w'umukobwa atuma imiryango iba hafi, akayihoza mu byishimo n'agahinda. Umwana w'umukobwa ni ingirakamaro, afasha mu kwita ku babyeyi, cyane cyane igihe bakeneye ubufasha. Atanga ubutumwa bw'indangagaciro, yigisha abandi kubaha no gukunda abandi. Umwana w'umukobwa afasha mu kurera abavandimwe be bato, akabereka urukundo n'ubumuntu. Umwana w'umukobwa ashobora kuzaba umugore w'intangarugero, atanga umusanzu mu muryango w'ejo hazaza. Umwana w'umukobwa atuma umuryango wubaka umusingi ukomeye w'ubumwe, urukundo n'icyizere. Urubyaro ni isoko y'amahoro, ni umusemburo w'iterambere ry'igihugu, ni icyizere mu bihe by'akababaro, ni urumuri rutazima mu muryango wacu. Urubyaro ni umurage w'agaciro ku babyeyi, ni icyizere cy'igihugu cyacu kitazima. Abana bazubaka igihugu cyiza, bazarinda amahoro n'ubumwe. Umwana ni igicumbi cy'iterambere, ni isoko ry'icyizere n'urukundo. Urubyaro ruhindura umugore umubyeyi, rukamuha inshingano zo kurera, guha umwana ibyangombwa byose, no kumwitaho mu gihe cyose cy'ubuzima bwe, haba mu bwana ndetse no mu bubyiruke. Abakobwa bacu nibo bafite agaciro gakomeye mu buzima bwacu, nibo badukunda cyane mu ngo zacu, kandi nibo badukunda cyane. Kandi umukobwa w'imfura ahora ari ubwoko bw'umugore bwa se. Kandi imfura nizo zituma ababyeyi bazo bizera ibitangaza. Kuba utwite bivuze ko utegereje ivuka ry'inshuti yawe magara, kandi umugore uvutse aba ari we ufite imbaraga nyinshi kandi akaba ari we udashobora kwitabwaho, ariko umugore wese ubyaye nta nkomyi asobanukiwe ko dufite imbaraga kurusha uko tubizi. Kubyara no kuvuka bitugeza ku ihame ry'irema, aho umwuka w'umuntu urangwa n'ubutwari, naho umubiri ukaba igitangaza cy'ubwenge. Babyeyi mwite ku rubyaro rwanyu, mubarinde ubuhabara n'ubwomanzi, urubyaro murutoze indangagaciro, kandi murutoze gukunda igihugu, kandi urubyaro rwanyu muruhe agaciro gakwiye. Urubyaro ni impano Imana yaduhaye, urubyaro si buri wese urubona, kuko urubyaro ni urw'ingirakamaro kandi tuzi ko rukomoka ku Mana. Turabashimira abakurikiye ikiganiro Imbamutima kuri Veda Morning TV, turabashimira ko mudukurikira kandi tukabashimira n'inkunga mudutera, abatarakora subscribe mukore subscribe kuri Veda Morning TV, jya muri YouTube usacinge Veda Morning TV, urabona channel yacu, ukore subscribe niho muzajya musanga ibiganiro byacu. Ikiganiro Imbamutima, ikiganiro nakagaruka, tuzasubira undi munsi. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Turabashimira abakomeje gukurikira Veda Morning TV, tubazaniye ikiganiro Imbamutima. Uyu munsi ikiganiro cyitwa